ariko reka nkubwire bagiye kumva izinyuranye n'izo bari biteze kumva. Hari abari bazi ko uzaseba, nuko ntabwo uzaseba, ntabwo uzakorwa n'isoni, kuko hari uwo Imana yagennye, hari uwo Imana yateguye igiye gukoresha ikakuvana muri icyo gihe kibi wari urimo. Bakimara gukora ibyo ngibyo, bamusize habura gatoya, ngo nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira. Muri iyo nzira yanyuzemo abagome, muri iyo nzira yakubitiwemo hanyuramo abatambyi. Ngo umutambyi anyura muri iyo nzira, amubonye aracikira arigendera. Yaramubonye ariko ntiyagira icyo amumarira. Erega hari abakubonye, hari abumvisha akaga wahuye nabyo, hari abakunyuzeho ariko ntibagira icyo bakora. Ariko nakuyemo isomo, ntubarenganye, ntabwo bari bafite ibyo ukeneye, ntabwo bari bafite ibyo ukeneye. Ndagira ngo wo kubarenganya, ntabwo bari bafite ibyo ukeneye. Umutambyi aramubona aracikira arigendera. Ntiyagira icyo akora ngo akure uyu muntu mu kaga, ntiyagira icyo akora ngo arebe ko yamukura mu kibazo, aracikira arigendera. N'umurewa ahageze nawe abigenza atyo, amubonye aracikira arigendera. Hari abantu bakubonye baracikira, hari abo wandikiye barasoma ntibagusubiza, hari abo wahamagaye bageraho baranakubloka, baracikiye barigendera. Ariko reka mbabwize ukuri, muri iyo nzira wakubitiwemo, muri aho hantu wahuriyemo n'akaga, iyo nzira wanyuzweho n'umutambyi n'umurewe, ntibagire icyo bakora. Inyuma yabo, haleluya, inyuma yabo, inyuma y'abakwimye akazi, inyuma bakwirukaje ku kazi, hari umusamariya, hari umusamariya. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibaho umugisha. Reka twongere dushimire Imana ko iduhaye umwanya mwiza kugira ngo kandi twongere tuganire ijambo ry'Imana. Turacyari muri kwa kwezi kwa karindwi, kandi turashimira Imana. Mu by'ukuri iyo tuvuze ngo turashimira Imana, haba hari impamvu nyinshi yenda tutasobanura ako kanya, ariko mu mitima yacu haba huzuyemo amashimwe. Njya nkunda kubivuga, sinzahwema kubibabwira. Nuramuka uri muzima, ukabona ubyutse uri muzima, ujye umenya ko igitangaza cya mbere Imana yagikoze. Burya ibindi byose biza nyuma, ariko icya mbere ni ubuzima. Hari abavuze ngo ubuzima nibwo bwa mbere, ifeza n'izahabu ni imigisha y'abariho. Rero kuba uri muzima ntiwibaze ngo ibindi. Narababwiye ngo ntabwo Imana yaguha ubuzima ngo ikwime ibikenewe mu buzima. Rero njye nawe unkundire, mbere yuko tuza kumva ibindi byose, tubanze dushimire Imana yaduhaye ubuzima. Ndabizi neza yuko iyo mbivuga hari abantu badukurikirana bari kwa muganga, kandi iyo umuntu ari kwa muganga aba arwaye, ababazwa n'umubiri. Ariko namwe muri kwa muganga, reka mbahumurize mbabwire ngo nimukomere. Birashoboka ko uri kwa muganga, ariko uyu mwanya Imana ibasha gukora igitangaza ikagukura kwa muganga. Hari abo yakuyeyo barataha. Kuba ugihumeka, birashoboka ko hari abankurikirana ari kuri bombone, ari ibyuma, ari kubabazwa n'umubiri. Ariko nawe reka nkubwire ngo komera. Kuba umwuka Imana yaguhaye guhumeka utarashiramo, haracyari icyizere ko Imana yakorera muri abo baganga, ugasubirana ubuzima, ugasubira mu rugo. Nawe reka nkubwire ngo komera, kandi ibyiringiro biracyahari. Imana ishobora byose. Namwe bari ahantu hatandukanye, ndabizi neza ko hari abadukurikira bari mu bihe bigoranye mu by'ukuri, ariko reka nkubwire ngo Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe, kandi ibyo bihe bizahinduka, nta kidahinduka. Igihe kimwe ngo umwami ngo yigeze ahamagara abanyabwenge, ngo arababwira ngo ndashaka ko mushaka ikintu mu bwenge mwiza, ikintu nzajya ndebaho mbabaye nkishima, nakirebaho nishimye nkababara. Njye nkireba kinzanira ibyishimo, kandi ninkireba mbabare. Icyo kintu mugishaka. Ngo baricara mu bwenge bwabo, ngo baragenda bakora impeta y'igiciro, ngo bandikamo ijambo rivuga ngo byose bizashira. Ngo baraza baramubwira ngo twasanze nta kindi wajya urebaho ubabaye ukishima, wakirebaho wishimye ukababara. Iyi mpeta ntuzajya uba wumva wishimye, ujye uyirebaho uzajya wibuka yuko ibyo byishimo hari igihe bizashira. Kandi nuyirebaho ubabaye, ujye yibuka ko ako gahinda kazashira, uzajya wishima. Bishatse kuvuga iki? Mu gihe unezerewe, jya ubana neza n'abababaye, kuko ejo birashoboka ko baba bishimye ukaba ubabaye. Mu isi nuko bimeze, nta kintu wabihinduraho. Uyu munsi tuba tuzamuka, ejo tukaba tumanuka, niko bigenda.
Bibiliya ivuga ngo ikintu cyose Imana yakigeneye igihe cyayo. Niba uri mu byishimo robana neza n'ababaye, kandi niba ubabaye nawe ihangana umenye uko witwara muri uwo mubabaro, bizashira siko bizahora. Rero Imana ibaho umugisha. Mbere yuko tuganira icyo Imana nshyize ku mutima, reka mbanze nongere shimira ishimwe kuri message zimaze iminsi zitambuka. Mbongerageza gusoma muri commentaire, ariko maze kubonamo amashimwe y'abantu barenze umwe. Harimo abantu babiri nabonye Imana yahaye akazi, harimo umuntu wanditse ashima Imana yuko bari baramwirukanye mu kazi, ariko muri za message z'uku kwezi kwa karindwi yarongera ahamagarwa asubira mu kazi. Beneda, Imana ibishimirwe, nanejejwe nayo kandi niba nawe hari igitangaza Imana yagukoreye, birashoboka ko wagisangiza abo mubana. Ariko no muri commentaire iyo ubishyizemo bituma dushima Imana, n'abagitegereje Imana bagasubizwa mw'ibyiringiro. Turashimira Imana ko hari ibyo yakoze muri uku kwezi kwa karindwi, kandi ko hari ibyo igikomeje gukora. Mu nkundi rero dusenga isengesho rishimira Imana, ubundi tuyisabe kandi kuba natwe muri uyu mwanya nanone ngiye gutambutsa message Imana yakize ku mutima. Turagushimiye ko nta wera nk'Uwiteka, nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Wakoze kuturemera uyu munsi ngo tuwunezererwemo. Hari ibintu wagambiriye gukora kuri uyu munsi, nkuko hari ibyo wakoze mu minsi yatambutse. Alelos fotandoladra aza otafoladra. Nkundire ukora ibyo wagambiriye gukora binyuze muri iri jambo. Nanjye ndi hano nk'igikoresho cyawe, ntago ngewe nabishobora, ariko Mwuka Wera yanshoboza. Shoboza kubitanga nkuko wabimpaye, kandi buri kimwe cyose ugikore kubw'umugambi wawe. Natwe ntituzirata imbaraga zacu, ahubwo tuzirata imbaraga zawe zabikoze, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Kadusoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 10 umurongo wa 30. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 10 umurongo wa 30. Haravuga ngo Yesu aramusubiza ati, hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko, agwa mu gico cy'abambuzi, baramwambura, baramukubita, barigendera, bamusigashigaje hatagapfa. Nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira, amubonye arakikira arigendera. N'umurewa wahageze nawe abigenza atyo, amubonye arakikira arigendera. Ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho, amubonye amugirira impuhwe, aramwegera, amupfuka inguma, amwomoza amavuta ya elayo na vino, amushyira ku ndogobe ye, amujyana mu icumbi ry'abashyitsi, aramurwaza. Bukeye bwaho yenda idenariyo 2 aziha nyir'icumbi, atumurwaze, kandi ibyo uzatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse, amen. Ndagira ngo nongere nguhe message yo muri uku kwezi kwa karindwi. Turacyari mu kwezi kwa karindwi, Imana yampayemo ibyo nzababwira, nibyo nkomeje kubabwira. Imana yambwiye ngo nze mbabwire ngo Imana ikuzaniye umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye. Muri kuno kwezi kwa karindwi Imana ikuzaniye umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye. Reka nongere mbibutse gato message Imana yampaye mu kwezi kwa gatandatu kubayikurikiranye. Yarambwiye ngo ukwezi kwa gatandatu ni ukwezi kutwinjiza mu mezi yo guhirwa, ni ukwezi kutwinjiza mu mezi y'umugisha. Iyo message narayitanze, harabayikurikiye. Reka nkwibutse ikintu kimwe, aya mezi asigaye kugira ngo umwaka urangire, ibyo itari bukore muri uku kwezi kwa karindwi izabikora mu kwezi kwa 8. Ibyo itazakora mu kwezi kwa 8 izabikora mu kwezi kwa 9. Ndababwiza ukuri, aya mezi asigaye ngo umwaka urangire, harimo amashimwe, harimo ubuhamya bw'iby'Imana izakora. Dore ko yatangiye no kubikora turikiri mu kwezi kwa karindwi. Ni Imana isezeranya igasohoza, ni Imana ivuga ibyo ifitiye ubushobozi. Imana y'abantu myongo mbabwire ngo ikuzaniye umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye. Reka mbabwize ukuri, ubugingo tuzabuhabwa n'Imana. Ubugingo bwacu bufitwe n'Imana mu kiganza cyayo, niyo izaduha ubugingo. Ariko ibindi byose bikenerwa, reka mbabwire, ibindi byose bikenerwa muri buno buzima Imana yabishyize mu bantu, biri mu bantu. Reka mbibutse ko Satani akoresha abantu. Bahemukiwe n'abantu, ariko n'abagiriwe neza bagiriwe neza n'abantu. Nk'uko hari abo Satani akoresha, hari n'abo Imana ikoresha.
iyo wemereye Satani aragukoresha, niyo wemereye Imana iragukoresha. Iyo tuvuze rero ngo Imana ikuzaniye umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye, nuko hari n'abandi umwanzi yakoresheje bakakunyaga ibyo wari ufite. Ariko muri kuno kwezi kwa karindwi akira umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye. Hari ibyo ukeneye, nanjye hari ibyo nkeneye, ariko Imana ishimwe yateguye umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye. Bibiliya igaragaje uwari mu rugendo ngo hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi. Urumva ni abantu bamugiriye nabi, bene abantu babana ibikomere batewe n'abandi, abantu babana agahinda batewe n'abandi, hari abantu barira amarira barijijwe n'abandi, hari abantu uyu munsi bashomereye barabitewe n'abandi, hari abantu bagize ibyango ingo zirasenyuka zisenywe n'abandi. Ariko nubwo hari abagukoreye ibyo ngibyo, hari n'abo Imana yateguye igiye gukoresha ubuzima bwawe bukongera bukubakika, ibyari byarasenyutse bikongera bigasanwa. Hari abo umwanzi akoresha, ariko hari n'abo Imana ikoresha. Ngo agwa mu gico cy'abambuzi. Ijambo rya mbere baramwambura, bamunyaga ibyo yari afite. Hari ibyo wanyazwe, hari ibyo wanyazwe, hari ibyo wanyazwe, hari ibyo wanyaze. Ntago nitaye ku maboko yabikunyaze, haje andi maboko agiye kugusubiza, agiye kuguha ibirenze ibyo wanyazwe. Ijambo rya mbere baramwambuye, nibarekeraho baramukubita. Niyo bamwambura gusa ntibagerekeho kumukubita. Bivuze ngo bari abanyembaraga, bari benshi wari umwe, baramwambura ibyo yari afite baranamukubita. Ngo barigendera bamusiga ashigaje hato agapfa. Bakoze ibyo bagomba gukora, baravuga ati uko bimeze kose reka tumusige, turajya kugera iyo tujya yamaze gushira mu mwuka. Ariko reka mvuga iri jambo, bagusize habura gato, Imana ije habura gatoya. Bagusize bazi ko birangiye, ariko ntago birangiye, Imana irahagobotse. Hari igihe abantu bagira ngo byararangiye, abantu bati uriya ntago azamara ukwezi, ntago azamara umwaka, bagahora biteze yuko byarangiye cyangwa bigiye kurangira. Ariko ndashimira Imana, basize habura gato, Imana iza habura gatoya. Ntabwo uzaterezwa cyamunara, ntabwo bazagusohora muri iyo nzu, urwo rugo ntago ruri busenyuke. Abari babikoze bari bahagaze ku misozi, bari biteze kumva inkuru zibigiye kuba. Ariko reka nkubwire, bagiye kumva izinyuranye nizo bari biteze kumva. Hari abari bazi kuzaseba, nuko ntabwo uzaseba, ntabwo uzakorwa n'isoni, kuko hari uwo Imana yagennye, hari uwo Imana yateguye igiye gukoresha ikakuvana muri icyo gihe kibi wari urimo. Bakimara gukora ibyo ngibyo, bamusize habura gatoya, ngo nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira. Muri iyo nzira yanyuzemo abagome, muri iyo nzira yakubitiwemo hanyuramo abatambyi. Ngo umutambyi anyura muri iyo nzira, amubonye arakikira arigendera. Yaramubonye ariko ntiyagira icyo amumarira. Erega hari abakubonye, hari abumvisha akaga wahuye nabyo, hari abakunyuzeho ariko ntibagira icyo bakora. Ariko nakuyemo isomo, ntubarenganye, ntabwo bari bafite ibyo ukeneye, ntabwo bari bafite ibyo ukeneye. Ndagira ngo wo kubarenganya, ntabwo bari bafite ibyo ukeneye. Umutambyi aramubona arakikira arigendera. Ntiyagira icyo akora ngo akure uyu muntu mu kaga, ntiyagira icyo akora ngo arebe ko yamukura mu kibazo, arakikira arigendera. N'umureba wahageze nawe abigenza atyo, amubonye arakikira arigendera. Hari abantu bakubonye barakikira, hari abo wandikiye barasoma ntibagusubiza,
hari abo wahamagaye bageraho baranakuburoka, barakikiye barigendera. Ariko reka mbabwize ukuri, muri iyo nzira wakubitiwemo, muri aho hantu wahuriyemo n'akaga, iyo nzira wanyuzweho n'umutambyi n'umurewe, ntibagire icyo bakora inyuma yabo. Haleluya. Inyuma yabo, inyuma y'abakwimye akazi, inyuma bakwirukaje ku kazi, hari umusamariya. 33 ngo ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho, amubonye, ijambo rya mbere, amugirira impuhwe. Reka mbabwize, niba hari ikintu kinezeza, ni umuntu ukugirira neza ariko yabanje kukugirira impuhwe. Iyo umuntu akugiriye neza yakugiriye impuhwe, ntabwo agucurira ibyo yagukoreye, ntabwo abona ko ari we ukugize, ntabwo ajya kwirata ibyo yakoze, kuko yakugiriye impuhwe. Ariko umuntu wabikoze nta mpuhwe aragucurira, abwira abantu ko ari we ukugize. Turashimira Imana ko uyu musamari, ijambo rya mbere, mbere yuko akora ibyo yakoze, ngo yabanje kugira impuhwe. Ndashimira Imana, twagiye duhura n'abantu bamwe na bamwe bakanabikora ari nko kwikiza, ariko umusamariya mwiza, uyu musamariya Imana izanye, ufite ibyo ucyeneye, ijambo rya mbere, arabanza kugirira impuhwe, yumva kugiriye imbabazi mbere yuko aza gukora ibyo akora. Ngo akimubona amugirira impuhwe, atagiriwe n'umurewe, atagiriwe n'umutambyi, nta n'umwe wari wazimugira. Inyuma y'abantu haba umuntu, narabibabwiye. Haleluya. Ngo amugirira impuhwe. Ijambo rya kabiri, aramwegera. Imana izanye umusamariya uri bukwegere. Gatatu, amupfuka inguma. Reka mvugira ijambo, Imana uyu muntu izanye afite ibipfuko bingana n'ibikomere wakomeretse, afite igipfuko kingana n'igikomere wakomeretse. Reka mbabwize ukuri, hari igihe umuntu akomereka, rimwe na rimwe ugasanga atekereza yuko hari umuntu uzamwomora icyo gikomere. Noneho uwo yatekerezaga ko azamwomora igikomere, ahubwo yaza mu buzima bw'akacyongera. Ariko iyo Imana izanye umusamariya, uyu musamariya azana igipfuko kingana n'igikomere wakomeretse. Reka ntange urugero. Ushobora kuba imfubyi, wamara kuba imfubyi ukavuga ati, uko biri kose ninshaka umudamu azambera nk'umubyeyi, azambera nka mama, azambera nk'umuvandimwe, nabuze abavandimwe. Ukumva uyu mudamu ugiye gushaka tumugeranye na cya gipfuko kizafuka cya gikomere. Noneho uko wabitekereje ntaba ariko bigenda, ahubwo yagera mu buzima bwawe ugasanga aho kugira ngo abe igipfuko gipfuka igikomere, ugasanga ahubwo arushijeho kongera igikomere. Ntanze urwo rugero, ariko nawe wibuka yuko hari ahantu wari wiringiye kuzakura amahoro, waburiye ahantu runaka, ahubwo wagerayo ugasanga ahubwo ibyo wari witeze si byo biriyo. Ariko uyu musamariya wagize impuhwe, uyu musamariya Imana yohereje, ijambo rya mbere, afite impuhwe, agufitiye impuhwe. Ijambo rya kabiri, afite ibyo wari ukeneye mu buzima. Yamugiriye impuhwe, arangije ngo aramwegera, amupfuka inguma. Ikindi, amwomoza amavuta ya elayo na vino. Muri make afite igipfuko, ariko afite n'amavuta yomora ibikomere. Ndashimira Imana ko uyu musamariya Imana izanye afite igipfuko, afite amavuta ari bukomora ibyo bikomere. Hari ibikomere wakomeretse bitagaragara. Iyo mvuga ibikomere, ntuze kumva kimwe umuntu akomeretswa n'impanuka. Abantu bagendana ibikomere, abantu baravirirana, abantu bafite ibikomere mu buzima butandukanye. Ariko reka nkubwire, uyu musamariya Imana izanye araza komora igikomere, araza komora ibikomere, afite ibyari bikenewe kugira ngo usubirane ubuzima. Amwomora ibikomere kuko yari afite amavuta yo kumwomora ibikomere, amushyira ku ndogobe ye. Haleluya. Mbibutse ko umurewi bigaragara ko nta gikoresho bavuga yari afite. Umutambyi bigaragara ko nta gikoresho, ariko umusamariya urumva, hirya y'ibipfuko, hirya y'amavuta, afite n'indogobe.
amushyira ku ndogobe ye amujyana mu icumbi ry'abashyitsi. Mwumve, aramurwaza. Kubera iki ibi byose abikoze? Asubitse urugendo rwe, hari aho yaganaga, ariko kubera impuhwe n'imbabazi zatumye asubika urugendo, arabanza yita kuri uyu muntu wagiriwe nabi. Umuntu ufite imbabazi ajya yigomwa, akagira ibintu ahagarika kugira ngo akugirire neza. Afashe umwanya we, afashe ibipfuko yari afite, akoresheje amavuta ye, amushyize ku ndogobe, amujyanye mu icumbi ry'aba, aranamurwaza. Muma munteza amatwi, ntago nzi ibyagukomerekeje, ntago nzi ibyo ari byo. Mugabo uneza amatwi, sinzi ibyagukomerekeje. Musore nawe mukubwira, ntago nzi ibyabakomerekeje, ariko muhumure, Imana yabazaniye umusamariya ufite ibyo mwari mukeneye kugira ngo musubirane ubuzima, mwongere kubaho. Hirya y'ibyo byose akoze, amujyana mu icumbi ry'abashyitsi, aramurwaza. Bukeye bwaho yenda idenari ebyiri, aziha nyir'icumbi ati, umurwazi, kandi ibyo uzatanga byose birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse. Umva wa musamariya aranamwishingiye, n'ibizarenga ku byo atanze yemeye ko azabyishyura. Umva umusamariya ufite ibyo wari ukeneye. Mwumve mesaje nabatumweho. Natumwe kubabwira ngo nze mbabwire ngo kuno kwezi kwa karindwi Imana yoherejemo umusamariya ufite ibyo wari ukeneye. Warakomeretse bene, hari igihe uganira n'umuntu kumva umubabaro kubera ibikomere. Tujya tuganira n'abantu benshi batandukanye. Nawe unteze amatwi, ufite ibyagukomerekeje. Uzi gukomeretswa n'umuntu wagiriye icyizere, uzi gukomeretswa n'umuntu wagiriye neza. Ni igikomere kitavurwa n'uwo ari we wese, kiba gikeneye umusamariya woherejwe n'Imana, ufite ibipfuko bingana n'icyo gikomere, ufite amavuta ya elayi na vino, ufite indogobe yo kugutwaraho, ufite ubushobozi bwo kwishyura icumbi uzabamo, ufite n'ubushobozi bwo kwishyura ibyo uzakoresha uri mu icumbi. Imana yambwiye nkubwire ngo ikuzaniye umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye. Hari ibyo ukeneye, nanjye hari ibyo nkeneye. Uyu musamariya Imana iramukuzaniye, kandi uramukeneye, nanjye ndamukeneye beneda. Kandi wowe unteze amatwi, nubwo Imana ituzaniye umusamariya mwiza, nawe hari uwo wabera umusamariya mwiza, nanjye hari uwo nabera umusamariya mwiza. Erega nubwo hari ibyo dukeneye, ariko natwe hari ibyo dufite bikenewe n'abandi. Reka mbisubiremo, Imana ituzaniye umusamariya mwiza, iramukuzaniye, nanjye ndamuzaniwe, ariko natwe hari abo twabera abasamariya beza. Nubwo hari icyo aje kutumarira bitewe n'ibihe turimo, ariko natwe hari abo twagira icyo tumarira bitewe n'ibihe barimo. N'urugero, njyewe uyu munsi nkeneye umusamariya, yenda n'urugero natanze, uza kunkura mu bukode. Yenda uwo niwo musamariya nkeneye, ariko hari undi ukeneye umusamariya uri buze kumuha ibyo kurya. Kandi njyewe ikibazo mfite si icy'ibyo kurya, ni icy'ubukode. Hari udafite icy'ubukode rero, ufite ikibazo cy'ibyo kurya. Uwo nshobora kumubera umusamariya mwiza akabona ibyo kurya, kuko nanjye ntegereje uzambera umusamariya mwiza nkava mu bukode. Bivuze ngo nubwo Imana ituzaniye abasamariya beza bafite ibyo dukeneye, natwe duharanire kugira abo tubera abasamariya beza, kuko hari ibyo dufite byabagirira umumaro. Imana ibaha umugisha, Imana ibagira neza. Reka nongere mbisubiremo, guhera mu kwezi kwa gatandatu kuzageza mu kwezi kwa 12, ndababwiza ukuri,
ntabwo ari amarangamutima. Ndababwira mbwirijwe n'umwuka w'Imana, ntabwo ari njye uzabikora, si amaboko yanjye, ni amaboko y'Imana. Akazi kanjye ni ukuvuga icyo nahawe n'umwuka, akazi k'Imana no gushyira mu bikorwa icyo yavuze. Kandi mbibutse, hari abantu Imana ivugiramo ibyo izadukorera, hakaba n'abantu Imana ikoresha ibyo yavuze. Njyewe mpagaze hano nk'uwinyuzamo ibyo izabakorera, ariko hari amaboko Imana yateguye, ariyo ya wa musamariya mwiza ufite ibyo ukeneye, ugiye kuza akumara uwo mubabaro, kandi azishingira kuko abifitiye ubushobozi. Muri we harimo ubwo bushobozi, ntabwo ajya gushaka imbaraga hirya no hino. Uyu musamariya yari afite byose, uyu muntu wari wahuye n'abambuzi yari akeneye. Nturenganye umurewi, nturenganye umutambyi, nturenganye abakubonye bagakikira, oya babature, wibarenganya. Sinyashira urubanza ku muntu utaragize icyo ankorera. Birashoboka ko atari afite icyo kunkorera, cyangwa se birashoboka ko atari Imana yari yagennye ngo izamunyuremo. Ndagira ngo mu bintu mukura mu mitwe yabo, oya reka nkubwize ukuri, oya bihorere. Nubwiye baje bagakikira, ariko inyuma yabo hari harundi, kandi nabo ntibari bazi ko hari. Ari ababambuzi bagiriye nabi uyu muntu, ntabwo bari bazi ko muri iyi nzira bamukubitiyemo harimo abandi bantu bari buze kwiye. Hari igihe umuntu akagirira n'abakagira ngo arangije ubuzima bwawe, ariko ntamenye ko hirya y'amaboko akugiriye nabi hari andi maboko ashobora kukugirira neza. Hari abantu badutaye bagira ngo ibyacu birarangiye, kumbi hari andi maboko atagaragara Imana yabitse ahantu, araturamira. Bene se wa Yosefu baramuhererekanyije bakagira ngo birarangiye, kumba amaboko arimo aramujyana aho azahurira n'umusamariya mwiza, akamwicaza aho Imana yavuze. Bene da, ntubarenganye ubwo ukiriho, ubwo ugihumeka. Narabibabwiye biracyashoboka, uri umukandida wo gutabarwa. Zaburi yaravuze ngo ahari kurira kwararira umuntu ako bwaca mu gitondo impundu ze. Ndakubwiza ukuri, uyu mwaka urarangira uvuza impundu, uyu mwaka urarangira undirimba indirimbo z'amashimwe. Haravuze ngo nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi, nkarungurukira mu madirisha abandi bashima, ariko bango noneho ubuzabura indirimba si izabene kora, ntabwo ari izabene azafu, nimva mutima. Harageze ngo turirimbe zitarahimbwe n'abandi, ahubwo turirimbe imva mutima z'iby'Imana yakoze. Harageze ngo uve mu gihe cyo kwifashisha ubuhamya bw'abandi, nawe Imana ikuremera ubuhamya. Njya mbabwira ngo niba hari ikintu kiryoha ni ukuvuga Imana wabonye, paniyo wabwiwe. Yohana ze ngo y'amaso yacu yabonye, y'amatwi yacu yumvishe, y'intoki zacu zakozeho, niyo tubabwira. Harageze uyu mwaka urarangira uvuga iyo wabonye. Ntabwo uraza kuvuga Imana itabara abantu, uravuga Imana yagutabaye. Nkuko natangiye kubona amashimwe muri komante, binezeza umutima wanjye, nkavuga ngo Mana ugarurirwe icyubahiro, ushimwe singe wabikoze, nge nabaye igikoresho, nabaye umuyoboro. Ariko nezezwa no kumva hari umuntu unezerewe kubera ko hari Imana yamukorera. Bene da, mujye mureka dushime, nibyo kurya by'Imana. Aya mashimwe Imana ibona ko twahaye agaciro. Bene da, nta kindi dusabwa, turasabwa kuzirikana ko ari Imana yabikoze. Shuti bavandimwe, bapapa namwe bamama, basore namwe bakobwa, abari mu Rwanda n'abari mu mahanga, Imana y'abantu ngo mbabwire ngo muri ukwezi kwa karindwi kandi ibazaniye umusamariya mwiza ufite ibyo mwari mukeneye. Akira umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye, kandi ntago uzi ko yaragiye kuhanyo, ntago uzi ko oya bagusize habura gatoya, ariko Imana ije habura gatoya. Nubwo umurewi yatambutse, nubwo umutambyi yatambutse, nimvuga abo ngabo utekereza bamwe bagukiki bakije, abo hamagaye ntibakwitabe, abo wandikiye bene da, ibyo biha umuntu abicamo, kandi tugomba kunyuramo nta hantu wabihungira. Ariko hirya y'abaguhemukiye, hirya y'abakikiye bakigendera, hari umusamariya nawe wari mu rugendo, kandi yasubitse urugendo kubera uwo muntu, ahagarika aho yaragiye, akora ibyo yagombaga gukora, umuntu asubirana ubuzima. Nibaza ko bavuze ati iby'ubu byararangiye, ariko ntago byari byarangiye, kuko hari umusamariya mwiza. Nagutumwe ngo nkubwire ngo hari ibyo wanyuzemo, hari ibyo wari uri gucamo, ariko akira umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye. Ndagira ngo dushimire Imana, niyo message yari yampaye ngo nze nyibahe.
mbabwire ngo Imana ibazaniye umusamariya mwiza, ibazaniye umusamariya mwiza. Murabizi message naherukaga gutanga nivuga ngo Imana ikuzaniye Simoni ukwakira umusaraba. Iyi ngiyi iravuga ngo akira umusamariya mwiza, wahuye n'ababi, wahuye n'abatarakwitayeho, ariko muri abo ngabo Imana izanye umusamariya mwiza, kandi ufite ibyo wari ukeneye byose mu buzima bwawe kugira ngo usubirane ubuzima. Reka dusenga dushimira Imana, tuyibwire ko tuyishimiye ko izanye umusamariya mwiza. Nibikora uzashima Imana, uzashima Imana yabikoze. Ntabwo ari njye ubiko, nge ndi igikoresho, kandi reka nshimira abadusengera, abaduha courage. Nukuri Imana ibaha umugisha, ntabwo ari twe tubishobora, dushobozwa na Kristo duha imbaraga. Rero Imana ibahuje magire neza, komantere zanyu ndazibona, kandi twizeye ko izakora ibirenze ibyo dusaba n'ibyo twibwira, nkuko imbaraga zayo zidukoreramo. Reka dusenge dushimira Imana. Ntawera nk'Uwiteka, nta gitari kimeze nk'Imana yacu. Turagushimiye kuri iyi tariki utwohereje umusamariya mwiza ufite ibyo twari dukeneye. Hano hari abagabo bari bafite ibibazo bitandukanye, bari barabuze uko babigenza, batabonaga inzira. Ubohereje umusamariya mwiza ufite ibyo bari bakeneye. Hano harimo abadamu batabonaga inzira, ariko wohereje umusamariya mwiza ufite ibyo bari bakeneye. Harimo abasore n'abakobwa bari babuze uko babigenza, ariko wohereje umusamariya afite ibyo twari dukeneye. Hari ibyo twari dukeneye, hari ibyo twaburaga mu buzima, hari ibyo tutabonaga, ariko wohereje umusamariya mwiza. Abarwayi bagiye guhura n'ubakiza, abashonje bagiye guhura n'ubagaburira, abashomeri bagiye guhura n'ubaha akazi, abafite amadeni bagiye guhura n'uyishura. Mu izina rya Yesu Kristo, abafite ibikomere by'urushako ugiye kubohereza ubo muri bikomere, kuko uri Imana ibasha gukora n'ibyo tutasabye. Himbazwa ko uyu musamariya turamwakiriye, abagabo turamwakiriye, abasore turamwakiriye, abakobwa baramwakiriye, abagabo baramwakiriye. Twakiriye umusamariya mwiza, natwe tuzagushima tuguhimbaze, kandi ntabwo tuzibagirwa Imana ibikoze. Himbazwa n'amahanga yose, shirwa hejuru kubw'ijambo ryawe. Twakiriye umusamariya mwiza ufite ibyo twari dukeneye, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibamugisha, Imana ibagire neza. Hura n'umusamariya mwiza ufite ibyo wari ukeneye, mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen.